Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatano nibwo mu murenge wa Kanombe mu kagari ka Busanza mu mudugudu w'Umunara nibwo hamenyekanye amakuru y'umuturage wakekwagaho icyaha cy'ubusambo wafashwe n'abanyerondo bakamuzana muri aka kagari ka Busanza kugira ngo akurikiranwe icyaha cy'ubujura ari yakoze. Bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV badutangarije ko uyu muturage yishwe n'inkoni abanyerondo bamukubitaguye ku ijoro garagaye mu saa 5 ubwo mu gitondo n'ubya inkuru yabaye inkuru buri wese akaza kureba uko abona uwe ako agezeho baratwirukana nabashije kumenya ngo murambo n'uwande kuko abayobozi bwatanye kutwirukana gusa amakuru mfite nuko bamukwe kabeza bamukubise bamuzana agwa ku kagari ka Busanza n'abanyerondo zinze kuturinda rero baduhohotera umutekano wizwe gute ntago umutekano ari neza ahubwo icyo mbona niba bavaho cyaba ari byo byiza hano nsanga byarangiye sibyo ko gusa nahasanze mu makuru ariko nta kindi kintu namenye bavuga nyine ko hari umuntu wapfiriye ku kagari ababishinzwe bagomba kureba niba bakomeza cyangwa batakomeza bashobora kubihindura bakazana abandi bigishijwe batojwe neza kubera ko ntibize indangagaciro z'umunyarwanda bazi bakora ibibaje gusa ibi bya dutiye guhita twerekeza ku murenge wa Kanombe tuganira n'umunyamabanga ashinzwe bikorwa w'umurenge wa Kanombe nkuru nziza Idris nawe atangariza BTN TV ko aya makuru bayamenye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu kandi ashimangira n'amakuru y'urupfu rw'uyu mugabo urakoze ikibazo mu by'ukuri mu ijoro ryakeye ubwo twamenye amakuru nyine yuko mu kagari ka Busanza mududu wa antene ku makuru nabwo twari twakiriwe duhawe n'abashinzwe umutekano muri umudugudu ubwo ndavuga abakora irondo umudugudu wa Rukore nibwo twamenye ko hari umujura cyangwa se ukekwa w'ubujura ariko yari yafatiwe mu cyuho n'ubundi yitwa Kabayiza Didas imyaka 54 utuye n'ubundi muri murenge mu kagari ka Busanza mu mudugudu wa Ntene ahazwi nko aho tukunze kwita mu mujyi wa Cini n'ahantu hatuwe mu rusisiro muri Busanza niho yari atuye ariko akaba ari umuntu wari usanzwe abantu bakeka ko yiba kuko se ubwa mbere yarafashwe hanyuma nuko batubwiye ko mu iryo joro yagiye muri Rukore ajya ku muturage yitwa Haganimana Eugene hanyuma aramwiba amwiba televiziyo apfumuye inzu kuko naho byabereye haragaragara inzu arayipfumura hanyuma yibamo televiziyo yakuse 5,000,000 isabiza teri yayo inkweto 5,000,000 ipasi ibiryamirwa harimo kuvureri harimo imyenda ishuka nako ikote hari n'ishuka n'igikapu hanyuma nibwo yirukanse baza kumwumva bahuruza irondo abaturage batuye aho ngaho bamwiruka inyuma n'abanyerondo hanyuma ni ahantu harimo ibintu by'imikingo aza kugwa hasi rero agwe hasi nibwo bamufataga bamuzana ku kagari kugira ngo baze gukurikirana ibye n'umuturage aze gutanga ikirego kuri libu nkuko bisaka rero baje kutubwira nyine yuko nyuma yaho yakomeje kumererwa nabi bitewe n'ukuntu ashobora kuba yaguye akava nabi ariko nta wigezamo kubita kuko n'undi muntu wari wamufashe icyo bikora icyo ukora ni ukumushyikiriza inzego zibishinzwe kugira ngo akurikiranwe cyane ko yarafatiwe mu cyuho ibyo bigaragara inzu yapfumuye bigaragara na nyiri inzu kandi bigaragara hanyuma niko baje kutubwira ko aje kwitaba Imana ubwo inzego zibishinzwe kugeza ubu ngubu zigukurikirana zirebe impamvu wenda y'urwo rupfu rwe birashoboka ko ashobora kuba yaguye hasi cyangwa se hari ikindi kibazo cy'urwaye yari afite ariko yapfuye n'ubundi apfuye kwiba aho ngaho ngo yibye nawe yaje gutanga ikirego umubiri wajyanwe kugira ngo usuzumwe ku bitaro bya polisi ubwo ikiza kuvamo wenda kumuzakimenya
Ibi bibaye mu gihe muri uyu mujyi wa Kigali aba Abanyerondo atari ubwa mbere bashyizwe mu majwi n'abaturage bavuga ko bakomeza kugenda babahohotera ibibaviramo kuba basiga ubuzima. Ibyo aba baturage badahwema gusaba ubuyobozi bwaba bufite mu nshingano gukurikirana aba Abanyerondo. Iki kibazo cy'aba Abanyerondo gikomeje gufata iyindi ntera. Ngendi Imana Ishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, I Kigali. Uyu ni Karangwayire Emmanuel kuri ubu umuturage utuye mu mujyi wa Kigali uvuga ko ari guhuguzwa umutungo n'abavandimwe be basigiwe n'ababyeyi babo uri mu kagari ka Mubuga mu murenge wa Kibeho aho mu karere ka Nyaruguru mu ntara y'Amajyepfo agasobanura ko icyabaye ikibazo n'imbogamizi kugira ngo ahabwe uwo mutungo ari uko abunzi mu nzego z'ibanze batigeze bashyira umwanzuro w'urukiko mu bikorwa n'abavandimwe batatu ababyeyi bacu bitabye Imana muri Jenoside yakorewe Abatutsi badusigira umutungo ariko umutungo baza kuwumezamo muri imyaka yose hafi 28 nagerageje kwitabaza inzego zose z'ubuyobozi nitabaza n'urukiko rw'ibanze rwa Kibeho banirakaje impuruza nkana kwandikira ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru baza kumpamagara mu nama yabere muri Saint Paul njyayo ikibazo cyanjye bagishiga gitifu w'akagari ariko kugeza ubu bose wongezeho bankinda agapira nta ushobora kunyirira ikibazo nagira ngo mumufashe mumbarize abo bayobozi icyatuma bashobora kumfasha ikibazo cyanjye kikarangira kikava mu nzira kuko maze imyaka myinshi nararenganijwe njyewe nageze ku nandikiye meya urupapuro nandikiye meya ansubiza mu murenge mu nama yabaye mu ntuza muri Saint Paul bagiha gitifu w'akagari ni dosiye yanjye yose kugeza ubu ntabwo aragikemura naramuhamagaye ubu nta kinyitaba kuri telefoni ikimbabaza kurusha ibindi nuko gakondo y'umugabo wanje abana banje badafite uburenganzira kwa sekuru shaka ko babona uburenganzira kwa sekuru bakabona bakamenya aho bavuka bakagenda bakahagera bakahamenya ikindi kandi urwo rubanza kuva twabura na tugenda abayobozi bagenda babyirengagiza twakoresheje amafaranga menshi biradukenesha n'abana kugira ngo bige biragoye urumva imanza zirahenze ingendo Kigali Nyaruguru n'amafaranga menshi cyane. Uyu muryango mu cyifuzo cyabo basaba ko bahabwa uruhare rwabo kuri igisambu nk'uko bayisigiwe ari abavandimwe batatu. Ikibazo cyacu n'urucyabana ariko sinzi igituma ikintu kinshi nyuma nange cyenkeneye kumenya kugira ngo ikibazo cyanjye kirangire. Ibisambu iri kubyazwa umusaruro n'umugore wacu witwa Mukayiraba Odette. Ubuyobozi rwose bwa mwatuvuganira ubuyobozi bukaturenganura nibura abana banjye bakabona gakondo. Kuri iki kibazo twegereye urwego bivugwa ko iki kibazo cyegerejwe ngo gihabwe umurongo ku murongo wa telefone tuvugana na Muhizi Leverrier umunyabanga nshingwa bikorwa kagari ka Mubuga avuga ko uyu muturage atigeze ashyira umwanzuro w'urukiko muri systeme bityo ko yakwihutira kuwushyiramo ari inama twagiyemo agana imyanzuro y'abunzi nubwo umufashije wamubwira akazashyira muri systeme baturangiriza imanza muri systeme kajya mu irembo agasaba kwishyira mu sisiteme akagereza iwanjye hanyuma nisangamo noneho tukamagahunda yo kurangiza imanza ko nabikirangiza mu buryo busanzwe ntabwo narurangiza ariko ari muri sisiteme we nabishyire muri sisiteme. Akomeza avuga ko mu gihe umwanzuro w'urukiko uzashyirwa muri sisiteme kuko aribwo sisiteme izabereka igihe n'itariki uwo mwanzuro uzashyirwa mu bikorwa bityo icyo kibazo ngo kikata gihabwa umurongo. Janvier Kamanzi, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mpinga Nzima Reoni avuga ko yaguze ubutaka nabo mu muryango wa Ngirumatse Reonidas bari bagizwe n'abantu batandatu. Ubu butaka bukaba bwari buherereye mu murenge wa Nyakariro akagari ka Munini mudugudu wa Nyamitemeri ariko ngo nyuma hakaza kuza umugabo witwa Nkunda Banyanganoa akavuga ko ubu butaka ari ubwe kuva icyo gihe ubutaka bugahita bujya mu nkiko. Ariko uyu muturage Mpinga Nzima Reoni avuga ko yaje gutungurwa n'uburyo ki uyu Noa yaje agafata iyi nzu yose akayisenya nyamara iki kibazo cyari kiri mu nkiko nk'uko abigarukaho. Naguze iyi nzu 2020 nyigura n'umuryango wanjye rumpatse na abantu barindwi bampa icyemezo gisinyweho na noteri turi ku murenge. Noneho byo bimaze kurangira nyuma igihe nakaje gukoresha mitasiyo mpageze bambwira ko mitasiyo yakozwe yahawe undi muntu njyewe nihutira kwitabaza ubuyobozi bw'inzego zo hejuru kugira ngo bashakishe uwo muntu wafashe icyo cyangombwa cy'ubutaka kandi atari we waguze ubwo butaka. Igihe bitaraba rero ngo bampe igisubizo ariko ubu icyo kigo cyashyikirizwe inkiko
nuko ngo uko byagenze baza gusenya inzu baravuga ngo hari undi muntu ngo ufite ubutaka akavuga ko yaguze ngo na Eliya ariko nta cyangombwa afite yaguriyeho ubu butaka urukiko ntiruranzura nyiri nzu ikirego twese tuzi ko gihari ariko ntabwo bakatuburanishije turifuza ko twarenganurwa n'inzego zibikurikirana kandi zibishinzwe umwe mu baturage baturiye aha nawe ahamya ko ngo bitwikiriye ijoro bakaza ku isaha isa 8 z'ijoro akumva iyi nzu ngo barimo barayihata amapiki ariko banakuraho amabati ndetse akanahamya ko ubu butaka yabuguze n'uyu minga nzima Leone ngiye kubera ko hari n'injoro nagiye kumva numva saa 8 z'ijoro barashenye sintegeze nsohoka kubera ko ibyo ntibana ndamutse nsohotse rero nkivanga ejo sinema mu rugo nagiye gusenga ndamutse mvuye nkajya kureba mu bintu ntazi by'abanywa b'inzoga mbona ntabyinjiramo nari by'ukuntu nsaba ukuntu ndeba ukuntu namuhamagara ati nibanze kwintu uremera ko inzu yagashyira hasi n'ukuntu yatuvunye n'amadeni ukaba utari wanatwishyura ati inzu yawe ko bayisize hasi n'amabati ko ndabaye kuyemo nkota nshaka ukuntu arambwira ati ntabwo nahagera njyenyine ndashaka abantu tuzana nuko birangira gutyo Neze hose Elias nuwubakishaga iyi nzu yaje gusenywa avuga ko nubwo iyi nzu yaje gusenywa n'uyu mugabo ariko nyamara ngo yarahagarikiwe n'uyu muyobozi w'umudugudu nyamara bajya gusinya ku nyandiko z'ubugure uyu muyobozi w'umudugudu yarabyemeje ndetse nubwo bubakaga iyi nzu niwe wari ufite ikiraka cyo kuvoma amazi yo kuyubaka kari bubizi mudugudu yakoze na hano n'umutekano mudugudu yatuzaniraga amazi kuri moto na mutekano akaduha amazi akoresheje imipira iva hano hasi mu gishanga imena muhano ibintu biragaragara ko mudugudu hari uruhara rufitemo rutaziguye rw'amafaranga cyuko ntabwo igikorwa umuntu ashobora guturuka kandi arange ngo aze akitike kandi hari unduzi wagikoze nawe waragikozeho nguranirwe kujya muri icyo kibazo ngo ugihe umurongo twifuje kuvugisha uyu mugabo Noah uvugwaho kuba ariwe wahiritse iyi nzu ndetse n'umuyobozi w'umudugudu ntibyadukundira ariko ku murongo wa telefone mbonye umuvunyi Rajabu ni umuyobozi w'aka karere ka Rwamagana avuga ko kuko niba ibyakozwe n'uyu mugabo ari byo ari cyagihanirwa n'amategeko ndetse yemeza ko nawe ubwe agiye kubyikurikiranira nari bwana mugira inama yo kwegera rito natwe tugiye kohereza y'abayobozi bari haya hafi kugira ngo bajye guhagarika mu bikorwa by'urugo bareba nanjye ngiye kubahamagara bahamagara gitifu w'umurenge koherezayo inzego z'ubuyobozi ubwo basenyaga iyi nzu ngo inzugi bakuyeho bahise bazigurisha umuturage umwe uri kubaka muri aka gace ndetse amatafari amabati ndetse n'ibindi nabyo babigurisha abandi baturage ibyo uyu mubyeyi witwa Minga Nzima Leone avuga ko yaje kubirenganiramo dore ko afite icyangombwa cy'ubugure ariho ahera asaba inzego bwite za leta kuba zakwinjira muri iki kibazo bakaba bagikurikirana ngo bitagenze gutya ngo bishobora kubyara amakimbirane ngendije Khami Iradukunda mu karere ka